bano bajura b'ubuhanuzi baruta abahanuzi bapfuma baruta bajura bapfumura inzu nge w'umujura wibisha bibiliya yo mubonye mutinya kuruta uwo bambwira ngo uri yapfumura inzu bakunzi ba Shenge TV nkuko twabibasezeranije ntabwo tuzaryama tutabagejejeho ibintu bishyashya muri iminsi rero dufite insanganyamatsiko ivuga ngo nukubera iki byumba by'iki gihe birimo abahanuzi b'ibinyoma benshi bakunzi b'imboga nkoranyambaga ni inshuti zanjye na ni byose birashoboka nikomeza usenge Afrodis bakunze kwita byose birashoboka Afrodis ni umusore wanyu ego ugukoze gusa ni iyihe mirimo ukora mu itorero ry'Imana usengera kugira ngo abantu bakumenye ne nde umuvuga butumwa ndu umwartiste nsengera mu itorero nsengera hose nkabarurirwa mu itorero rimwe ryitwa ADPR ariko si ndu umwadepr ndu umukristo nicyo gifite ewe cyo kintu numva gikaze ariko biravuze ngo ndu umwartiste arabatazi iryo jambo nuvuga ngo numuhanzi arimba indirimbo zo guhimbaza Imana Afrodis niho tumuzi ariko ni numuvuga butumwa ibindi se ufite abagore bangahe n'abana bangahe kutabivuze oya ndo umusore usengera kubivamo vuba anga nabwo mbizi nimba ari vuba ubundi rero bakunzi ba Shenge TV abasore nk'aba ngaho mu itorero tubita ba abakozi abasore nk'aba ngaho ba mu itorero tubita ba mbyirire tubita bambyirire kuba mbyirire ndakeka kugiye kubivamo rero tudatinze kwana kugira ngo nsetse cyangwa se ntumwe ntume abakunzi ba Shenge TV bamwenyura dufite amatsiko atangaje hari abakunzi bacu badusabye ngo tuzabafashe kumenya byimbitse ibibera mu byumba biri muri iki gihugu cy'u Rwanda se wowe nyine gusa n'ahandi hose hari ibiberamo biyoberanye ariko tukabanza kukubaza ko nzi ko leta yacu hari gahunda yashyizeho ntarengwa kugira ngo itorero rikore ibyangombwa bigomba kuba ryujuje ni gute ibi byumba bikorese bikorera mu matorero yemewe cyangwa bikorera ahantu mu bwihisho murakoze mbonereho no gusuhuza abakunzi ba Shenge TV kandi namwe mbashimire muri mu kazi kose kabisa muri mu kazi kose murare ni yose icyo kintu uravugaho kibyumba nge ndahita nyihuza n'icy'abahanuzi yego nabyo nicyo twashakaga nicyo kintu kuko ari abahanuzi bahari ibyumba byinshi hari abahanuzi bahari babigize nk'iturufu yo kurisha bugacya mu gitondo afite amanimero y'abantu ahamagara avuga ati Imana imbwiye ibi n'ibi Imana imbwiye ibi n'ibi rimwe na rimwe bakanaperereza bakanyumenya akazi umuntu akora ugasanga ubwo bagatongeraho n'ibintu bati nutaduha ibi niba ahubwo bizapfa cyangwa se bagasenya ingo z'abandi batuma umugabo waguca inyuma wowe umugore waguca inyuma duko ukabona harimo akaduruvayo ku buryo harimo akavuyo gakomeye cyane ndagira ngo usobanure abakunzi ba Shenge TV ubamara amatsiko ibyo byumba bibahe bikora bite abo bahanuzi bite bya Shenge TV mwivunika ibi byumba icya mbere ndashimira ubuyobozi bw'u Rwanda n'abahanuzi nibo bahanuzi ubundi nge nemera ibyo bazana nk'amabwiriza nibwo buhanuzi u Rwanda rukeneye hanyuma ariko ibyo bakoze amatorero amwe namwe atujuje ubuziranenge niko nabyita umuntu nimba mwitorero ari mwitorero bakaba hari ukuntu batumvikanye na pasiteri nawe ahise asohoka ajya gushinga icyumba cye muri salo ugasanga abandi baririrwa bafata abantu babajyana akanyarira abandi babajyana hehe ngo ni mu butayu kimwe cyo bakamenye abantu nibamenye ko nta muhanga mu by'uru rugendo bibiri iravuga ngo wibwira ko hari n'icyazi abanana kimwe yari yamenya ibyo tumenya na gace gatoya Imana niyo izi byose hanyuma turacyafite ibibazo turacyafite urugamba rurerure ariko kandi leta igomba kugaruka ikabikurikirana ibi bintu byirirwa bitanya abakundana bigasenya ingo z'abantu bikirirwa ubutunzi bw'abandi bugenda none wibuke yuko ubundi ahantu hose birashoboka ko wahaburira amahoro cyangwa umunezero cyangwa ibyishimo
aho mu rugo wahaburira amahoro mu baturanye wahaburira amahoro isi na amahoro itanga ibyishimo cyangwa amahoro yo wabuza amahoro cyangwa umunezero ahandi hantu biba bisigariye ni mu nzu y'Imana ubu rero ibikomere byinshi abantu babi abantu babi murabyumva bakunzi bashyigikiye nibyo koko ugasanga abantu bazinutse ku rusengero kubera ibyo byumba by'abahanuzi abagabo ntibasubireyo abagore ntibasubireyo kubera ko bahahamukiyemo ibyo bintu rwose bitubwire neza ese hari nk'abantu wabuze wende turi buvuga amazi byaba byarabaye uko babeskurutse cyangwa babatanye wikwirirwa uruha n'abakunzi ba Shenge TV uraza kubibona muri komatere bano bajura b'ubuhanuzi baruta bahanuzi bapfuma baruta bajura bapfumura inzu baruta bajura besikoroka muri uyu mugi bararuta bajura bakoresha ibintu bitandu aba bajura biyitirira ibintu by'Imana bibisha bibiliya bararuta bajura bapfumura amazu nge umujura wibisha bibiliya yo mubonye mutinya kuruta uwo bambwira ngo uri yapfumura inzu kuko bapfumura inzu nzu biroroshye kumumenya biroroshye kumukurikirana yes ariko uwo bibishije bibiliya n'ubuhanuzi bw'ibinyoma umva uko bigenda rero aba bantu bari mu twumba bari mu mazu yabo bamwe bari mu yo bakodesha bamwe bari muri salo bandi bari mu mashamburete na shamburete haraho merutse kumenya yuko ngo umuntu yafashe shamburete akodeje uri kumva nta bushobozi afite ariko kuba ari umuhanuzi abantu baramukurikira bakajyayo noneho abantu nabo kubwa ibibazo natwe abantu twasenze navuga ngo nimba twaragiye ku musaraba tukawurira tukawugeraho tukanawurenga tukawuminuka yamazi uzikirahure wibuke kameneka nimba bararenze umusaraba aba bantu ugasanga barakora utwo tuntu twumva n'iki n'iki abagore bo bashiriye yahubwa abagabo mwe musenge cyane nange nzabafasha ndimo ngana kuba umugabo hanyuma nibo birirwa bavuga bati umugabo wawe bimeze gutya na gutya nibo birirwa babwira nibo birirwa bavuga bati Imana irambiye ngo umugabo washatse si uwawe nibo birirwa babwira bati niko ati bimeze bite ko tureba umugabo umusore muri kumwe atariwe ubo bashiri benshi natakaje nge mamya yuko byatewe n'ibyumba none ubwo nabandi bakunzi ba Shenge TV mucunge sana hari ubwo bashobora kuba barakwambuye umuntu wawe ariko kimwe cyo nshaka kubivugaho noneho nkabivumuzi reka mvuge ngo gutinda kw'ikinyoma ku isoko nibigihindura kubukuri kwamamara kw'ikinyoma cyane nibigihindura kubukuri naho ikinyoma cyakwihuta cyane iyo kigeze ku mupaka ukuri niko gusaka ndahamya neza ko ikinyoma igihe cyacyo kiri kurangira genda kugera ku mupaka ukuri kugasaka hariho nabandi batarabo ngaba ariko nabo wangira ngo nimba barapayutsemo cyangwa se barasezengeye uciye mu ijambo nkubwire ngiye byambayeho umuntu umwe yaramanuriye arambwira ati ugiye gutunga imodoka yibara ati ugiye kuzatunga imodoka vuba cyane ati kandi iyo modoka izaba ari ibara ry'umutuku no kandi imodoka aratunze bwa mbere ni ibara ry'umwe ugusubwo birahuye erega umva ikindi ni ikibazo gikomeye cyane nshaka kuvugaho abakunzi ba Shenge TV ari byo narimbabwiye mvuga ni ikinyoma kirihuta cyane ariko iyo kigeze ku mupaka ukuri niko gusaka icya mbere njye wari abahanuzi b'ibinyoma nabo bahanurira ibinyoma ahubwo abo bahanurira ibinyoma mbita injiji bo cyane kuruta ababahanurira kuko ababahanurira icya mbere harimo abakoreraga Imana kera bakanavuga bavugishijwe nayo ari nabyo koko igihe kiragera baza gutwarwa n'iby'inda zabo bi Imana ibavaho ni abiki bavugisha basigara basubira mu byo bavuze kuko abantu baretse twese turi abakozi b'Imana umupasteri yakwigisha akigisha ijambo ry'Imana uko riri atongeyeho iby'indi ivuze umuhanuzi yahanuraga hanura iby'Imana ivuze pana kuvuga iby'indi ivuze abaririmba twaririmba natwe rega tujya turirimba iby'indi ivuze ukaririmba ko Yesu
yatubambiwe ukabona abantu babyakiri yari bakeye indiga ekada indiga hiti kubwira ati nyamara yuza kuririmba ko imana itanga visa kandi byihuse ibintu byari kugenda reka nkubaze kanuna byari kugenda neza ibintu uvuga byose birumvikana reka nkubaze akabazo kamwe ubundi juru tujyamo ni juru ry'amafaranga ni juru ry'amamodoka namazu cyangwa ni juru ry'ubugingo ni ijuru tujyamo ni ijuru ry'ubugingo igishoro cyo kujya mu ijuru ni ugukiranuka igishoro cy'umugisha ni ukugira neza gufasha impfubyi n'abapfakazi n'iyindi mirimo umutima wawe wakumva uguhata ukayikora mu by'ukuri ukayikora mu by'ukuri pana mu by'ibinyoma nahoze ntekereza mvuga ni dufite ikibazo ko twenda kuzabura abantu duha icyacumi ubundi kugutanga icyacumi icyacumi cyari icy'abatambyi bashinzwe gusengera abantu bakaba mu nzu y'Imana bagahora basabira abo bantu batajya gucuruza bakunguka none ujya kureba na pasiteri inshuro 200 utari wa mubona ari mubye cyangwa kumubona bigasaba gusabarane amezi atandatu mutarabona uwo muntu nacyacumi nacyacumi nanye namu nacyacumi akwiye hanyuma rero ibi bintu njya nanga urugero hirya no hino no ku maradiyo ya gikristo n'ahandi njya bashaka ko mbibaganizaho urabona kuba abakunzi ba Shenge TV mukurikirana iby'umupira w'amaguru muri stade hari umuntu ushobora kumenya amafirimbi hari umuntu ushobora kumenya amafirimbi aba arimo umubare wayo uko angana muri stade yose njewe uzimbifindure haba mifimbe y'umusifuzi ari kumva ayanda arimo burya abafana nabo baba bafite menshi ariko uyu mukinnyi uri gukina nashobora kujya gutsinda igitego ngo yumve urusaku rw'amafirimbi menshi y'abafana ngo areke gutsinda igitego bivuze iki umukinnyi mu kibuga abazi ijwi ry'ifirimbi y'umusifuzi impamvu rero aba bantu nabo bahanurirwa ibinyoma rimwe na rimwe bakayoba urumva ngo yaje ngo arambwira ngo iyi televiziyo ngo nabwo Imana iyishaka ngo ishaka ngo kuguha indi televiziyo ya furate ngo birasaba kwiyingiyi ngo uyisohora nk'umwanda ukuye mu nzu mbese ubundi ubwo umwandura ukuye mu nzu ugiye kubiguhanuriye uwo mwanda we arawugira ati ngo urumva ngo izi ntebe ngo Imana ngo iravuga ko uramutse uzimaye ngo yazanamo izindi uri kumva ubyumva nawe ni uko atazi ijwi ry'ifirimbi y'umusifuzi bivuze ngo nabo bahanurira ibinyoma baba barayobye ngo mi ibihumbi ngo ijana ngo nkugire pureya moteni ngo mi ibihumbi ngo senkani ngo nkugire ngo mu butayu bararangiye ntibibuka ko umwenda wari ahera watabutsemo buri muntu wese yigira ngo yigerereyo noneho aba bantu baduteje ibibazo batumye abantu bahurwa inzu y'Imana hari umuntu ukubwira ati nzasengera iwanjye ninjya numva na nshaka wenda gusenga kundi ndebe umusozi njyaho nsenge njyenyine utagikeneye nibyo kweri ibi bintu rero umva uko bimeze ndagira ngo ujye ku musozo w'iki kiganiro tugira abantu inama mu kwirinda bano bahanuzi bayobya kuko njye hari undi muntu wambwiye andi mayeri bakoresha nk'iyo bakubonye w'ikosaho kugira ngo bagukosore baze bakubwiye bati ariko wakoze ikosa bagutumaho umuntu akaguhamagara kuri telefone ati Imana yavuze gutya bakoresha politiki ibyo bintu Imana irabyanga izaza ikukumbeho kuko birakabije cyane nanjye ubwanjye baramamagaye bati nutareka ibi n'ibi ngo umwana wawe ngo wakanga harapfa namubwira nti apfe burundu noneho uwo mwana ntabwo yigeze apfa uvuze kandi ibyo bavugaga ntabwo byariho ni iterabwoba rihari iryo terabwoba rero ni ribi cyane njya mbabwira nkavuga ni cya mbere wenda n'ibyavuzwe bigomba gusohora ariko kandi nanone abantu bemera ibyo gusenga amadini n'amatorero reka mvuge ngo muroge magazi amazi si yayandi kandi buriya gahinda k'inka bayisogota nibyo byishimo by'imbwa bagiye kuyiterera
amahezi amahezi ntabwo ari ijambo ribi nkoresheje ni mureke ko aba bahanuzi b'ibinyoma bo kudushaka hibyishimo kubwa imitsi yacu kubwa ubutunzi bwacu ni mukorere mukuri mumenye ubwenge ikindi abantu niba nibasobanukirwe bibiliya ndumva umwe nagitambuye umunsi waha imana kugira ngo ikukorere iki nagitambu ushobora guha imana ngo igukorere iki igitambo twari dukeneye nabwo inuma zinungura niba cyari byo bikiducungura Yesu yaraducunguye hanyuma ibindi nukubikora n'umutima wacu nukunze none se Afrodi none ho se twe kwemera ubuhanuzi ko bubaho ubuhanuzi nimba guhanurira ntuzabyemere erego ubuhanuzi mutandukanye ubuhanuzi dore bamwe aho mwibirirwa benshi wenda abakunzi ba Shenge TV bo bazabyumva bamwe barabizi ari muri uru Rwanda ari muri Afrika wenda sinzi si yose yo ubwo mvuza Afrika kuko ariho maze kugendamo nk'ibihugu nkabingahe icyambere dufite dufite ikibazo cy'uko abahanuzi babaye beshe kuruta abaturage kandi ubundi kera ntabwo ariko byahoze abaturage babaga benshi abahanuzi akaba ari bo baba bakeye ubwinshi bw'abahanuzi rero bwatumye batakaza karite ni nayo mpamvu usigaye ubona abantu aribo abahanuzi aribo bashaka abantu kandi ubundi abantu kera ku bwa Yesu nibo bashakaga abahanuzi na mbere yabo ariko uyu munsi ubugenda no mu mugi umuntu akakwitegereza yareba imihiro yawe n'inzobe yawe itamuye urabona ko inshyushyu na vitamini zibiri imbere bigaragara inyuma agahita akubwira ati mbonye Imana ikuriza indege hakaba hari n'undi bitegereza akamubwira ati mbonye nutareka kwiba bari bugufunge kandi wenda atari umujura ahubwo ari umushonje umushonje n'umujura burya bagira ibintu bigera kuri birindwi benda kujya guhuriraho ariko kimwe muri byo bareba kimwe yahuye rero n'umuhanuzi nyine hari ahandi ukajya gusengera hano ukajya kwa ngo niko ngo haguruka ngo uri umukobwa ngo cyangwa ngo uri umuntu ntago Imana ivaza ngo uri iki niki ngo uri umukobwa ngo cyangwa ngo uri umugore wavuga uti ndo umukobwa ngo Imana ikubakiye urugo igukoreye ubukwe wavuga uti ndo umugore ngo rwajegajegaga Imana irarukomeje umva aba yo mwene iyo mana ni nk'igiti ntabwo nzayisenga abantu niba abantu umva Imana ibaza ngo uri iki nishe ngo ni iki ngiki cyangwa ni iyo mana ndayisezeye ni cyadago nicyo abantu niba icyo nshaka kukubwira abantu niba tandukanye Imana yo guceka niyo ubuhanuzi umuhanuzi numenye icyo uri cyo utakimubwiye nimba uri umupfakazi irabizi nimba uri impfubyi irabizi nimba uri umusore irabizi ukurira uri umushomeri irabizi ufite akazi irabizi ibyo bintu byaba batekinika hajeho n'abandi bazana utuntu baka abatekinisiye satani ari gukoresha ni benshi hajeho n'abandi ngo basigaye bafata utuntu akatuzana akadukubita nko mu ntebe akaba yanagenda uwo munsi akazagaruka akubwira ati hari ibintu Imana yanyeretse mu ntebe zawe muri saro akagaruka aje kubikuramo hajemo abandi bataba ibintu mu rugo akazatuma nk'umukozi wawe akaza akabita bakazakubwira ati hari ibintu bitabye bafite amanyanga menshi ariko rero nanone kugira ngo babone amafaranga ni ukuba maso bakunze bashenge TV reka nongere mbabwire ngo kwamamara kw'ikinyoma nibigihindura kubukuri gutinda kw'ikinyoma ku isoko nibigihindura kubukuri naho ikinyoma cyakwamamara cyane amaherezo nidusobanukirwa tugasenga kandi data mukuri no mu mwuka tuzanahishurirwa ibyo bintu bitwiyoberanyaho by'ibipagane byananiwe gukora bananiwe gukora ahubwo bajya gushaka indamu mu bantu b'Imana guteka imitwe bananiwe no kwizera yabahamagaye yuko yabagirira neza bizerera mu mifuka y'abantu bayikoreye by'ukuri arakureba agahita abona yakujomboramo bitanu akareba akabona yamukuramo bibiri bakunzi ba Shenge TV navuga ngo nka byose birashoboka Afrodis ni mureke twoge magazi amazi siyaya amazi siyaya ndi bakunze bashenye TV murakoze cyane ndabibutsa gukora subscribe mugakora share ku nkuru zacu kugira ngo abantu bose bazibone kandi babone inyigisho zidasanzwe turimo kubategurira murakoze cyane bye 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 bye